Nta gisasu na kimwe gituruka muri Gaza kirashwe n'umutwe wa Hamas ngo kibe cyagwa mu kirere cya Isiraheli cyangwa se kigwa ku butaka bwa Isiraheli. Gusa ku ijoro ryahise, ku munsi w'ejo, umutwe wa Hamas warashe ibisasu muri Isiraheli, ndetse bimwe bigwa muri Tel Aviv, mu murwa mukuru wa Isiraheli. Ndetse si ibyo gusa, umutwe wa Hamas wanatangaje ko wamaze gushimuta cyangwa se wafashe bugwate abasirikare ba Isiraheli. 12 o'clock midnight. Hagarara, hagarara tubiganire, hagarara tubiganire. Oya, urinde man, witwa nde? Nde man, witwa nde? Ahubwo wowe urinde? Eh, ye bambaze ngo ndinde, nitwa nde, nurutse he? Ahubwo wowe urinde? Urinde utanyegera, mbabura utanyegera. Ahubwo wowe urinde? Oya, nese ko wiruka? Hagarara nkubwire. Ese urambaza iki? Urambaza iki wowe? Urambaza iki? None se nyine hagarara tubiganireho. Hagarara. None se nyine hagarara tubiganireho. Hagarara. Ariko urambaza iki ma? Urambaza iki? Urambaza iki ma? Uriya ni umuzimu. Uriya ni... Agiye reba. Agiye. Ase wahagaze n'undi ko nta kibazo. Sura ni Aroni, uriya ni nde man? Ese ubundi ubu sindi kwirukanka inyuma y'umuzimu, ndirukanswe mu ndi iki n'iki. Dore uzi si dore ngaka ariya sha. Dore ngaka ariya. Uzi si dore ngaka ariya sha. Dore ngaka ariya. Hagarara tubiganire, hagarara tubiganire. Rega nakubonye, ngwino. Vayo vayo, ngwino tuganire. Ngwino tubisoze. Uri uje. Ase man, urambaza iki? Urambaza iki? Urambaza iki? Nk'ubu uri kwihisha iki? Urabura guhuza ngo tubiganireho, nk'ubu njye nakwirukaga nzi ngo uri umuzima. Ngwino tubiganireho. Ngwino tubiganireho, tumenye ibyo ari byo. Njye ndabona dusa, nanjye byancaze nk'uko nawe byagucanze. Eh nyine turasa. Ngwino tubiganireho, dushaka ahantu twicara tubiganireho, twibaze ese turavukana, ese bimeze gutya. Ngwino tubiganireho nyine turebe ibyo ari byo. Tuvugana iki? Urushaho tunyine tukavugana iki? Umva, njyewe nyirukanse imisozi, none nkwirukanka nyawe utirukanka. Ngwino tuganire ibiki? Oya mbabarira umbwire, tuganire ibiki? Reba ahantu hose umereye, imisozi yose unyirukanse, urashaka ko tuganira ibiki? Nese undi urambaza iki? Mbabarira umbwire. Ubundi uravuga ngo wirukankana, njye sindimbwa, wirukankana umuntu ukamumara ubwoba. Nese ubundi mbabarira umbwire, ndabona dusa. Uranshaka iki? Bakunerereje, uri umuzimu wanjye, uranshaka iki? Wowe mbabarira umbwire, uranshaka iki nyine? Nese tugende tuganire ibiki se? Tugende tuganire ibiki? Wowe mbabarira umbwire, tuganire ibiki? Reba ahantu hose umereye, imisozi yose unyirukanse, urashaka ko tuganira ibiki? Nese undi urambaza iki? Umva mbabarira, mbabara basi, ngwino tubiganireho, sibyo? Mbabara uze tubiganireho, tuve mu rujijo, sibyo? Reba icyunzwe nabize, mwirukankaho, ngwino tubiganireho tumenye aho ibintu biva n'aho bijya, sibyo? Few moments later. Umva cyakora uranyirukanyije pe. Uranyirukanyije. None se ngaho mbwira. Mbabara tuganire kandi ibintu byose bisobanuke. Tuganire umbwire dusa gute, ese papa yaba yaragize gutya na gutya, mbabara tubiganire ngaho, sibyo? Mbabara byose tubi. Uzwi biracanganye, siwe ntabwo ubyumva. Noneho ubwo niwe wavunitse wenyine. Man, navunaguritse ariko wa mugani kuri icyo ngicyo cyumbajije ngo papa wawe ngo ese ngo ne ngiye kuva navuka papa simuzi, ntawe nigeze mbona, ahubwo mbwira wowe bimeze bite? Reka nkubaze ikibazo kimwe cyonyine, amazina yawe witwa nde? Murabaza ibintu bya fake. Amazina wabwo wibanza umbwire. Okay, ngiye naribi amazina yanjye nitwa Mugabo Aaron. Wowe se witwa nde? Kare mu bibaho. Mugabo Aaron? Kandi nanjye nitwa Mugabo Aaron. Man, ufite irangamuntu aho ngaho unyereke. Mugabo Aaron? Ago man, ko mbona ibintu watangaye urimo urambaza ibibazo nkaho njye nafite ibyo kukubaza. Nese ubundi amazina yanjye nayo, ayawe ngo nawe witwa Mugabo Aaron. Okay, none reka nkubaze ikindi kintu kimwe. Urashaka izihe proof zikwereka cyangwa se zigusubiza zakwereka yuko ibyo nkubwira ari ukuri? Urashaka iyihe proof? Nkuhe iki kibikugaragariza? Neze reka nkwereke ngaho nkoraho wumve niba nkoraho wumve niba cyangwa uri nkuko nakubonaga nk'umuzimu nawe uri kumbona nk'umuzimu. Nkoraho pe ngaho umva witwa Mugabo Aaron gute? Akubundizana nkoraho numve niba ese ko mbona n'ubundi nese ko umuntu uri muzima. Ngarika reka nkusabe ikintu kimwe, sibyo? Mbabarira umbwire basi ikintu kimwe. Warashatse? Urabona njye nambaye impeta. Nese wowe ko mbona nta mpeta wambaye, basi byo bimeze bite? Ufite fiance? Warashatse? Ibyo bimbwiraho nombe. Mwambwire basi amazina ya fiance we niba unamufite, ngo yitwa gutya, yitwa nde? Ubundi ibyo bibazo ni ibyiki? Nakubwiye ngo harabura amezi 3 nkashaka fiance. Niba ari amazina ya fiance wanjye yitwa Kayitesi. Ndakubwira iki amazina ye? Man, yitwa Sonia, niwe fiance wanjye. Sonia? Man, njyewe tumaze ayo mezi 3, ndabyibuka ko ahubwo nanjye amezi 3 uvuze nibwo twe twagiye gushaka sare y'ubukwe aho buzabera, ariko ayo mezi 3 nyine yararangiye ubu twambikanye impeta. Ni uko unyirukanyije imisozi yose wari kuza tukajya no mu rugo nawe ukamubona. Mbabarira ahubwo uze tujye mu rugo umbwire ngo Sonia witwa ni fiance wawe, umbwire niba ari we. Sonia? Ngiye nakubwiye ngo nyine nta 3, ayo mezi 3 we ngo nibwo mwashakaga sare, natwe nibwo rero ejo bundi nibwo twashatse sare. Sare nibwo twayishatse, harabura amezi 3 ubukwe bukaba. Yitwa Sonia. Niba wa mugani unabishatse utangiye kunshyira mu rujijo, tujye iwanyu wenda umurebe. Yitwa Sonia man. Yitwa Sonia. Ubwo ngewe ubu negereje kumenya ngo ibi bintu byanjye nawe birarangirira. Ndashaka kumenya finali y'ibi bintu kuko biracanganye. Yitwa Sonia man, yitwa Sonia. Ibintu ko mbona bitangiye kubitsaza imana. Yitwa Sonia, niwe fiance wanjye. Ariko ubundi reka nkubaze, sibyo? Tutareze kuvuga ngo tugiye mu rugo, mu rwego ni hafi nubwo twirukanse imisozi twageze kure, reka mbanze nkwereke ifoto ye umbwire niba ari we, sibyo? N'uyu se? Ndebe. N'uyu man, n'uyu. Si ibintu ko mbona bitangiye kubitsaza imana. N'uwo dore neza n'uwo. Wiki? N'uyu. Arira ibi by'amafoto ubu nangiye kumva nasaze, ndi kurota. Okay, reka nkwereke. Reka mubaze ikintu kibazo kimwe cyonyine bita binarangira. Mbwira. Oya, reka oya mbwira. Mbwira ngo yuzuza imyaka kuri itariki, sibyo? Wongere umbwire ngo ubukwe bwanyu mwabusetinze kuri itariki. Empoe entre, ibyo biraba bibaye. Mbwira icyo cyonyine. Umugore wanjye yuzuza imyaka kuri 21 z'ukwa kane. Ikindi man, ubu proof zose nagoye nago 21 z'ukwa kane. Ikindi ubukwe bwacu buri ku 10 z'ukwa kabiri. Zari inzozi. Bubu! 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 Mbabwire ibintu naro. Hagarara tubiganireho. Ese ubu umuntu usinziriye aba ameze gutya? Umuntu usinziriye aba ameze gutya? Urambaza iki? Urabitonze. Nizeye ko utaratangira. Umva, ubwo niwe wavunitse wenyine noneho. Oya ndebye muri kamera. Wikatinga naribe. Gumisha.